Ngiriwe neza turabasuje kandi tubaye ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda mu rurimi rw'Ikinyarwanda mugiye kugezwaho nange witonze Providence Shadia na makuru tugiye guhera ku butabera aho urukiko rwa rubanda rw'ubujurire rw'i Paris mu Bufaransa kuri wa mbere rwatangiye kuburanisha urubanza rwo mu bujurire rw'umunyarwanda unafite ubwenegihugu bw'u Bufaransa Philippe Hategekimana wari uhamijwe mu rubanza rwa mbere ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda akakatirwa igifungo cya burundu umunyamategeko Maître Gisagara umwe mu bazunganira abaregera indishyi muri uru rubanza yatubwiye ko nubwo ari ubujurire uru rubanza ruzatangira ubundi bushya ubundi hano mu Bufaransa nyine icyaha kiguhamye ugihamijwe n'urukiko rwa rubanda uba ufite uburenganzira bwo kujurira mu minsi icumi iyo umaze kujurira mu minsi icumi rero urukiko rurongera rugashyiraho indi tariki yo kuburana ni ukuvuga ngo ubungubu iburana ritangiye ni iburana rishyashya rizagenda nk'uko ryagenze ubwa mbere ni urubanza rushyashya rutangiye rukaba rero ruzamara hafi ukwezi n'igice kuko ruratangira uyu munsi ku itariki enye z'ukwa cumi na kumwe rukazarangira ku itariki ya makumyabiri z'ukwa cumi n'abiri muri uyu mwaka urumva rero ruzaba rumaze hafi ukwezi n'igice rukaba urukiko rwa rubanda rw'ubujurire rumeze rusa cyane n'urukiko rwa mbere rwa rubanda aho bitandukaniye gusa n'uko mu rukiko rw'ubujurire rwa rubanda rw'ubujurire rejure ni ukuvuga za nyangamugayo zifasha abacamanza batatu b'umwuga guca urubanza mu rukiko rw'ubujurire ziba ari icyenda naho mu rukiko rwa mbere zikaba ari esheshatu ni ukuvuga rero ngo uyu mugoroba haraza gutorwa izo nyangamugayo icyenda zizafasha abacamanza b'umwuga batatu guca urubanza ariko nk'uko bigenda nanone mu rubanza rwa mbere haba hari n'abandi supplementaire abandi bashobora gusimbura abo ngabo batorwa bashobora kuba bane cyangwa batanu bakazaba bashobora gusimbura abo ngabo icyenda nko mu bujurire iyo haramutse hagize ugira ikibazo muri abo ngabo ni ukuvuga rero ngo guhera nyine uyu munsi ibyo nibirangira urubanza rurongera rutangire bundi bushyashya twongere twumva batatuzanye twumva abatangabuhamya muri ino rubanza hateganyijwe abatangabuhamya 45 barimo n'abaregera indishyi ubwo ni 45 bose hamwe ushyizemo abo ubushinjacyaha bwatumije ushyizemo abo natwe twatumije nk'abahagarariye abantu bakorewe icyaha cya jenoside ushyizemo n'abo Philippe Hategekimana nawe yasabye ko baza kumushinjura bose hamwe ni 45 ubwo tuzabumva kugera nyine ku itariki ya 20 z'ukwa 12 45 wongeyeho n'aba experi batatu experi batatu urukiko narwo rwashyizeho mubo navuga ndumva mu abatangabuhamya ni bamwe dusanzwe tubona n'ubundi dusanzwe tuzi benshi bamaze kumenyera kuza gutanga ubuhamya hano nka Stéphane Audouin-Rouzeau nka Hélène Dumas nka Eric Gilet abo nibo tuzumva dusanzwe twumva n'ubundi muri izi manza ariko uwo navuga uwo mwihariko tugiye kubona bwa mbere muri izi manza ni uwitwa Michaela Long mukaba ndumva abanyarwanda bamuzi ni umuntu wanditse igitabo cyitwa ngo Do Not Disturb kibasiye u Rwanda tukaba rero tuzamwumva ku itariki kuwa gatanu wa kino cyumweru ni ubwa mbere yaza muri izi manza ubwo rero nyine twiteguye kuzahangana nawe muri icyo gihe igihe azaza ni umutemwe ni umushinjura wasabwe n'abahagarariye Philippe Manny Minisiteri y'ubuzima yo yagaragaje ko abantu 49 bakize Marburg harimo abamaze kuva muri gahunda yo gukurikiranwa ngo kuko ahantu hose iyi virusi itinda bapimwe bikagaragara ko ntayo bagifite gusa ngo ariko icyorezo ntago kirarangira Karine Mutoni afatanyije na Byron Ndayambaje Minisiteri y'ubuzima ivuga ko hagiye gushira ukwezi nta muntu uhitanywe n'indwara ya Marburg kugeza ubu abamaze kurwana Marburg ni 66 muri bo 15 barapfuye 49 barakize naho abandi babiri bakivurwa nabo ngo bameze neza kuko nta urembye gusa minisitiri w'ubuzima Dr Sabin Nsanzimana avuga ko abantu badakwiye kwirara bitewe n'uburyo iyi virusi ikomerera cyane uyifite iyi virusi ikizwiho ni kumaramo amazi mu mubiri impyiko ziyo zibuze amazi rero zihita zirwara iyo bita mu rurimi rw'icyongereza ni kidney failure cyangwa se acute kidney failure cyangwa injury impyiko zibuze amazi ubundi ziba zisukura niyo mpamvu kuvura iyi ndwara cyane mu minsi ya mbere ni amazi menshi kugira ngo umubiri utaza impyiko uzirengere iyo impyiko bivuye ku mpyiko
nkabo ngabo babiri kibazo bagize cyambere impyiko zabo zahise zitangira gufailing kugira ibibazo n'umwijima umwijima virusi igomba kuba ikunda ibice nka bitatu by'umubiri ariko impyiko n'umwijima biri mu bigaragara cyane noneho bo rero bakigera aho ngaho bahise noneho no guhumeka biranga amaraso atangira kugabanuka ubwo bakurikiye gutangira kuva winjira mu cyiciro cya gatatu ni naho benshi bitaba imana bari kujya hari rero bizavuba vuba cyane bitunguranye bari bageze ku cyiciro aho bataratangira kuva ariko noneho batakibasha kwihumekesha impyiko zitakibasha kwikoresha bahita bashyirwaho izo mashini bazimaraho iminsi irenga icumi bafashwa bavurwa ariko virusi iza no gushira ugenda ishiramo ariko bo batarava kuri izo mashini baje kuzikurwaho ari uko bashobora noneho nabo gukanguka benshi bagiye muri koma abo bombi nako bari bagiye muri koma batangira kugarura kuva umubiri utangira noneho gutangira kwikoresha n'impyiko ziragaruka hanyuma ya mipira iza kuvanwamo iyo bita intubation extubation noneho no kuyikuramo Minisitiri Nsanzimana anasobanura ko akomeje ibikorwa byo gukurikirana abakize iyi ndwara bitewe n'uko hari ibice by'umubiri iyi virusi itindamo kugira ngo bataba intandaro yo kwikwirakwiza abamaze gukira icyorezo cya Marburg bashobora kugumana iyo virusi yihishe ahantu hamwe na hamwe mu mubiri wabo cyane cyane mu masohoro y'abagabo ndetse no mu jisho mu mboni birashoboka ko ikunda kwihisha ahantu habiri nayo mpamvu abakize dukomeza tubakurikirana mu byumweru bikurikira nyuma yuko gukira biba bivuga ngo mu maraso yabo nta ikirimo kandi tubapima kabiri hagati y'igipimo cya mbere n'icya kabiri hagacamo amasaha 72 niyo mpamvu rero abakize tubabwira yuko batagomba gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye birumvikana abakize benshi harimo abakiri bato bisaba ko mugira ikiganiro kimbitse cyane cyane kijyanye n'imibonano imyororokere imibonano mpuzabitsina muri rusange ni ikintu mu muco wacu abantu batavugaho cyane ariko ugasanga iyo kinyuze hejuru gishobora kugutera n'ibindi bibazo iyo ari icyorezo rero gishyira igihugu n'abantu mu kaga ntabwo bifata nk'aho ari ngo haya amakuru ugende uyakoresha icyo ushaka kuko bitari ibyo washyira ibibazo byinshi birenze wowe ubwawe n'icyemezo cyawe ku giti cyawe genda tubapimira ibi byose amaraso inkari amashereka amacandwe n'amasohoro ku bagabo kugira ngo turebe ko virusi zashizemo hose nicyo kizatuma tuvuga ngo aba bantu ku bwabo birabafashije kuko nk'iri mu jisho ntabwo nabo bari kubona neza kugeza igihe ishizemo bahura n'abaganga b'amaso bari kubafasha hanyuma aho handi rero naho hari naho bitoroha kubona icyo kizamini birumvikana ariko bagafashwa n'abaganga babizobereye kugira ngo nacyo kiboneke kuko nabo bakeneye kubimenya mundebere ko byashizemo burundu Minisiteri y'ubuzima igaragaza ko hari abamaze kuva muri gahunda yo gukurikiranwa kuko ahantu hose virusi itinda bapimwe bagasanga ntayo bafite iyi minisiteri yanasobanuye uburyo umuntu wa mbere wanduye Marburg mu Rwanda yakoraga mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yandujwe n'agacurama nyuma yaje kwanduza umugore we akicwa nayo ubu muri icyo kirombe hakizwe urukuta rutandukanya aho abantu bakorera ndetse naho twe ducurama tuba kutwica ngo ntabwo ari cyo gisubizo kuko ari aho byakozwe bikaba intandaro y'ibindi byorezo bitewe n'uko uducurama duhite dutangira kubyara cyane kugeza ubu mu Rwanda abantu 1,700 bamaze guhabwa urukingo rw'indwara ya Marburg arakoze cyane Karine Umutoni umujyanama wihariye w'umuryango mukuru w'umuryango w'abibumbye mu bijyanye no kurwanya genocide Alice William Ndiritu yatangaje ko genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda nta somo yasigiye amahanga uhereye ku bibera hirya no hino ku isi harimo n'ubwicanyi bukorerwa ubwoko bw'abatutsi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibihe bigarutseho mu nama ihurije i Kigali abiganjemo abagore baturutse mu bihugu birimo kuberamo intambara barana makimbirana ashobora kuvamo genocide inkuru irambuye yateguwe na Calixte Kabiroka kwa baje hano no kugira ngo urugero rw'u Rwanda cyane cyane uburyo genocide yateguwe no uburyo yashyizwe mu bikorwa n'abayiteguye nibyo bakoresheje na ndetse na approach bakoresheje kugira ngo genocide ishoboke byose byigweho bibere
bibere urugero aho ibikorwa bigamije kurimbura inyoko muntu biri gukorwa hirya no hino ku isi. Abo rero bose abenshi bari hano nabari kunyura muri ibyo bihe by'icuraburindi kugira ngo baze bigire ku Rwanda, ariko noneho bakigira no ku Rwanda uburyo rwagiye rwiyubaka, rwashoboye kwikura muri iryo curaburindi rya Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo rushobore kugira aho rugeze ubu ngubu, rukaba ari u Rwanda rw'amahoro, rukaba ari u Rwanda rurwanya mbese umuco wo kudahana, cyane cyane akaba ari u Rwanda ubona yuko rufite icyerekezo. Baravuga bati reka tugende twigire ku Rwanda, yuko niho tureba uko Jenoside yateguwe igashyirwa mu bikorwa, ariko tukareba n'uburyo Jenoside rero kuza hano ni ukureba urwo rugero, none tukareba uburyo urwo rugero rushobora kuba rwakoreshwa mu bindi bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Abadepite bagize komisiyo y'uburinganire n'uburenganzira bwa muntu mu nteko ishinga amategeko ya Somalia bagiye kumara igihe kingana n'iminsi itanu mu Rwanda mu rugendo shuri rugamije kubafasha kunoza imikorere no gutora amategeko abereye abaturage bahagarariye. Jean Paul Maniraho afatanyije na James Kakwerere. Aba badepite bo muri Somalia bavuga ko kuba igihugu cyabo kikirimo ibibazo bihungabanya uburenganzira bwa muntu nk'intambara, bahisemo gukorera urugendo shuri mu Rwanda kuko ari icyitegererezo ku mugabane wa Afurika mu nzego zitandukanye. Hawa Sokor Ali ni perezida wa komisiyo barimo. Kandi n'ubwa mbere ngeze inaha nabonye iterambere ry'ubucuruzi ubwo nasuraga amasoko n'amaguriro mato, abantu bahugiye mu bikorwa, abandi bahugiye mu myidagaduro n'imikino inyuranye. Twahisemo rero gusura Kigali ngo tumenye ibyo guverinoma ikorera abaturage bayo, tukafatiraho urugero nk'Abanyafurika by'umwihariko Afurika y'Iburasirazuba. Perezida wa Komisiyo y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, uburenganzira bwa muntu no kurwanya Jenoside, umutwe w'abadepite, Depite Ndangiza Madina, avuga ko ibibazo u Rwanda rwanyuzemo n'amasomo rwasigaranye bishobora gufasha Somalia kwivana mu bibazo igifite. Muri iyi minsi batangiye gahunda yo kuvugurura itegeko nshinga. Mu itegeko nshinga rero inama twabagiriye cyangwa ibyo twaganiriyeho ni uko hagomba kugaragaramo nyine ubumwe bw'abantu bo muri Somalia, bikazabafasha mu iterambere ry'igihugu cyabo. Biteganijwe ko izi ntumwa za rubanda zizamara iminsi itanu mu Rwanda, zikazagirana ibiganiro n'inzego ziri mu rwego rw'umuvunyi na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu, banasura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi rushyinguyemo imibiri isaga 150 yazize Jenoside yakorewe Abatutsi. U Rwanda na Somalia bifitanye imikoranire myiza mu nzego zirimo ubwikorezi bwo mu kirere, umutekano n'ibindi. Jean Paul Maniraho, i Kigali. Isuku y'igikoni naho barira. Kugira ngo dukomeze kubungabunga umutekano n'ubuziranenge bw'amafunguro mu gikoni naho abanyeshuri barira, tugomba kugira igikoni cy'ishuri kitazengurutswe n'ibihuru, ibigunda cyangwa ibizenga by'amazi, gifite amazi meza, aho gukarabira intoki, aho kogereza no kumutsa ibikoresho, aho kogereza ibiribwa, aho gutereka ibiribwa bivuye mu bubiko bigiye gutekwa, muvero, ibyo batekeramo byabugenewe, ibyo gushyiramo imyanda itandukanye, bipfundikirwa ndetse n'icyobo gifata amazi yanduye avuye mu gikoni gipfundikiye. Twibanda ku isuku y'igikoni, duhungura imirayi n'ibitagangurirwa, duhanagura inkuta no hejuru, dukubura, dukoropa, twumutsa hasi, dusukura ibyo dutekeraho n'ibyo dukateraho ibiribwa, twirinda n'akajagari, dushyira ibikoresho aho byagenewe. Tugomba kandi kugira aho abanyeshuri bafatira ifunguro hateguye neza, hasukuye neza, hafite amazi meza naho gukarabira intoki, hafite ibikoresho bariraho bisukuye, bicaye neza kandi bafite umutekano. Tugomba kugira umuco wo gusukura aho abanyeshuri bamaze kurira, koza, kumutsa no kubika ibikoresho baririyeho. Isuku ni isoko y'ubuzima. Ubu butumwa mubugejejweho na Minisiteri y'Uburezi ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa ku isi WFP, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID n'ishami rishinzwe ubuhinzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika USDA, mu mushinga mpuzamahanga wa Mark Governdoll utanga ibiribwa mu guteza imbere uburezi n'imirire myiza ku bana.
namakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira tubabwire ko Minisiteri y'ibikorwa remezo yagaragaje ko ingengo y'imari idahagije iri mu byakomye mu nkokora gahunda yo kugeza umuriro w'amashanyarazi ku baturage ku kigero cy'ijana ku ijana. Ibi byagarutsweho mu nama nyafurika yiga ku ikoreshwa ry'ingufu zigamije kurebera hamwe imbogamizi zituma abatuye umugabane wa Afurika batagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi ku buryo buhagije. Inkuru irambuye yateguwe na Jean Paul Turatsinze afatanyije na Safar Desire. Kibazo dufite kiduhangayikishije ni umuriro, kuba turi aho turi abaturage dutegereje iterambere ariko ntituribone ntitugereho, twe twumva ari inzozi bikurikije ukuntu rwose twebwe tumerewe. Abaturage bataragerwaho n'umuriro w'amashanyarazi kandi insinga zabo zibanyura hejuru, bavuga ko banyotewe no kuwubona kugira ngo biteze imbere. Byatuyehejeje inyuma, abana bacu ntibiga neza kubera ududadowa, kubera mbese abana duje mbese ejo bundi ahubwo gihe yanyokereje matera na supaneti byose birashya. Twebwe duhangayikishije ku rwego ruri hejuru cyane kuko tutuye mu mujyi wa Kigali. Biragoranye kuba umuturage wo mu mujyi wa Kigali acana ku gatodo wa kandi hirya no hino mu ntara mu duce turi hirya cyane barabahaye umuriro. Nta ucana gute? Njyewe ncana aka gatodo wa kugira ngo mbashe kubona urumuri. Mu nama y'iminsi 3 yiga ku ikoreshwa ry'ingufu ihurije hamwe n'impuguke mu by'ingufu z'amashanyarazi, abashakashatsi n'abashoramari mu by'ingufu ku mugabane wa Afurika n'abahagarariye ibigo by'ingufu kuri uyu mugabane, bagaragaje ko icyuho cy'ingengo y'imari no kudatahiriza umugozi umwe nk'abanyafurika biri mu byatumye abatagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi kuri uyu mugabane ari 43%. Umuyobozi w'ikigo cya Informa Market ushinzwe imurika ry'ingufu Ade Youssef yasabye abanyafurika gufatanya. U Rwanda rwagaragaje ko hari intambwe yatewe mu kugeza umuriro w'amashanyarazi ku baturage, ariko ngo urugendo ruracyari rurerure kuko abaturage bose bataragerwaho n'umuriro w'amashanyarazi 100%. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Olivier Kabera yagaragaje ko mu myaka 5 iri imbere abanyarwanda bose bazaba bafite umuriro w'amashanyarazi, kandi inama hakaba hari kizabasigira. Dufite imigambi yo kongera ingufu z'amashanyarazi mu gihugu, ariko iyi nama iratubera impamvu cyangwa se uburyo bwo guhura n'abantu batandukanye harimo ndetse n'abashobora gushora imari yabo mu bikorwa duteganya gukora muri NST2 imyaka 5 iri imbere. Biratubera impamvu, biratubera ubushobozi bwo kuba twahura tukagira imishinga twumvikana dushobora gukorana. Minisitiri ushinzwe ingufu mu gihugu cya Malawi Ibrahim Matola yasabye abanyafurika gutahiriza umugozi umwe no gufatanya abashoramari bo kuri umugabane bakarushaho gushora imari mu bijyanye n'ingufu. Imibare igaragaza ko umugabane wa Afurika abadafite umuriro w'amashanyarazi bagera kuri 1,600,000, bingana na 43%. Kugeza ubu mu Rwanda bagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi bageze ku kigero cya 80%. Intego ni uko mu mwaka w'2029 abanyarwanda bose bazabagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi 100%. Jean Paul Turatsinze, Umujyi wa Kigali. Arakoze cyane Jean Paul Turatsinze. Tubabwire ko mu karere ka Musanze mu murenge wa Gacaca hari ababyeyi bafite abana bato batarageza igihe cyo kugana amarerero batangiye gahunda yiswe Genda Ukore Ndakurerera kugira ngo bashobore kwitabira umurimo bizeye umutekano wabo. Inkuru irambuye twayiteguriwe na Tuyishime Jean d'Office. Mu murenge wa Gacaca mu kagari ka Karwasa mu mudugudu wa Kabukende niho ababyeyi bishatsemo ibisubizo maze batangiza iyo gahunda bise Genda Ukore Ndakurerera imaze amezi 4. Aha abana basaga 20 babasiga mu rugo rw'umuturanyi bihitiyemo, bakituramo umugore n'umugabo babitaho, bakabamenyera n'ifunguro rya mu gitondo n'iryo ku manywa, kandi bakabatoza imikino. Dusaba Imana Immaculée na Shimimana Sosthene twasanze atetse igikoma nibo twasanze basigaranye abana ubwo twabasuraga. Bavuga ko bari bafite ikibazo cyo kurera abana bato, ariko binyuze muri iyi gahunda igisho ry'umuturanyi riragikemura. Ko nari igisho ry'umuturanyi urabona niba dusigaranye umwana wadahari tugasigarana nimero ya telefone tuba dufite umubyeyi. Nta urebye ngo ndi umugabo cyangwa ndi umugore. Ubuyo twasigaye hano rero dusigarana abana, tugasigara tubigisha udukino, kugushushanya udusimba, sibwo muri make tuba turi kubarendera. Nta mubyeyi ugenda afite ikibazo iyo azi ko yasize umwana we hano. Iyari abafite icizere kuko umwana we arasanga ntacyo yabaye. Mu rugo kwa Munyempundu Faustin niho ababyeyi bahisemo kujya basiga abana babo bakajya ibihe byo kubitaho. Avuga ko nawe yabyungukiyemo kuko ajya mu kazi azi ko abana be basigaranye n'abaturanyi. Igitekerezo ahuriho n'abandi babyeyi batanga amafaranga 1,000 buri kwezi avamo ibitunga abana ku manywa. N'uwanje urugero na mama we yagiye yasigaranwa avuga ngo nakagombye kuzana umukozi nkavuga ni hari urusigara agera ate amurera nta kibazo gize giteye. Kumva ndi mu kazi nagiye mu kazi kandi kumva namungenye mfite umwana wanjye asigaye ari kwandagara, numva ko yagiye ku ishuri nta kibazo
ari kumwe n'abandi bana rwose yisanzuye nta kibazo. Nta muntu duhemba n'umwe, gusa ikibaho nuko dufata buri kwezi ababyeyi bagakusanya ya nkunga yo kugira ngo abana babone igikoma. Uko urabona abana niba bagera hano saa mbiri, ntabwo bagera saa tanu kuzamura kugeza igihe mbese buri mubyeyi aboneye umwana we nta kintu bashize mu nda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gacaca Mukasano Godonsi avuga ko icyo ari igisubizo ababyeyi b'umudugudu wa Kabukende bishatsemo nawe ubuyobozi bwo bukabunganira bubongerera ubumenyi ku isuku n'imirire. Initiative yo kubaha igikoma ni iy'abaturage, initiative yo kugira ngo bagaburire abana mu buryo bwiza ni iby'abaturage, ariko twebwe tubazanira abakozi bafite ubumenyi buri hejuru kugira ngo banabigishe n'uburyo kibashobora kubitegura bifite isuku. Mbese agashya kari muri iki gikorwa nge nabonyemo nuko n'abagabo bibareba. Akarwasa mu gice cy'icyaro imidugudu ibari minini ku buryo abana batarengeje imyaka itatu badashobora gukora ingendo ndende bagana amariro ari ku bigo by'amashuri. Tuyishime Jean d'Office mu karere ka Musanze. Arakoze cyane Jean d'Office. Hari abaturage batuye hitwa Marongero mu murenge wa Nyagatare bamaze imyaka igera ku 12 baguze ubutaka na mugenzi wabo, bakaba bavuga ko ubu bahatuye nta byangombwa by'ubutaka bafite muri uyu mudugudu kandi bari baratuye bagatekana. Ikibateye impungenge ngo nuko kugeza ubu nta byangombwa by'ubutaka nyine barabona, bakaba bavuga ko igihe icyo ari cyo cyose bakwamburwa ubu butaka. Ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bwo bubagira inama ko bazandikira aka karere bakabagezaho ikibazo cyabo bityo bagashakirwa igisubizo. Ruti Steven yarakomeza n'inkuru irambuye. Abo baturage batuye Himarongiro mu kagari ka Ryabega ubu ni imiryango igera kuri 80. Mu buhamya bwabo bumvikanisha ko batuye muri ako gace igihe hariho ubukangurambaga bushishikariza abantu gutura mu midugudu, bityo baza baturutse aho bari basanzwe batuye ariko n'ubundi muri ako gace bagura ubutaka na mugenzi wabo witwa Murenzi Aneri mu buryo bwo kumuha ingurane. Batura begeranye ku buryo ubu hari umudugudu urimo n'inzu nziza zibereye ijisho. Bahatuye mu buryo bw'umudugudu nyuma ariko bagiye mu buyobozi bw'ibanze kubaza ibijyanye n'uburyo babona ibyangombwa by'ubwo butaka batuyeho. Icyo gihe bwabateye utwatsi babwira ko bituje. Kuri ubu abaturage bavuga ko baheze mu gihirahiro dore ko umudugudu wabo nta n'ibikorwa remezo biragezwamo cyane cyane amazi ndetse n'amashanyarazi, uretse ko ku bijyanye n'amashanyarazi ho birwanyeho bakigura imirasire. Iki gice twaguranira ugituye ku masambu yacu, noneho akaduha ingurane y'ubutaka twubaka mu mudugudu natwe tukamusubiza ku masambu yacu ubutaka bwe twakoresheje. Ko byagenze turabikora ariko kuva icyo gihe ntabwo turabona ibyangombwa by'ubwo butaka, urumva rese ubwacu. Ni ukuvuga ngo ubu butaka bwari ubw'umuntu aza kutuguranira, ariko turifuza ibyangombwa by'ubutaka aha ngaha kuri Marongero yacu. Biratubangamiye kuko burya ntabwo aba ari ubwawe, igihe icyo ari cyo cyose babutwara, ariko ifite icyangombwa cy'ubutaka bufite ubutaka bwawe. Biratubangamira ko nk'ubuntu uyu munsi hari abantu banari gukura amazi kubera ko nta cyangombwa cy'iporoti bafite, ugasanga nk'ubu nkanjye n'ubwanjye n'ubutaka ntuwemo n'ubwa muzentere yangurishije, ariko ubu amazi nayakure kubera mfatiye ku cyangombwa cy'ubutaka atari aho ntuye. Byumvikana ko abandi benshi abatarabonye ababishingira banari gukura amazi. Ubundi ikigaragarira amaso ubutaka bukikije uyu mudugudu bwose burimo inzuri z'inka. Umuyobozi w'Akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzaga agira inama abaturage bafite icyo kibazo kwandikira ubuyobozi bw'akarere bukazasuzuma icyo kibazo cyabo uburyo cyabonerwa umuti. Kugira ngo tutanyuranye n'igishushanyo mbonera kiba gihari, igikorwa cyose umuturage agiye gukorera ku butaka bwe arabanza akegera ubuyobozi akababaza, hanyuma ubuyobozi tukamurebera ko igikorwa agiye gukorera kuri ubwo butaka kijyananye n'igishushanyo mbonera giteganya. Kugira ngo mu by'ukuri dukomeze kwirinda amakosa nk'ayo ngayo yakozwe n'abo baturage. Amakuru mfite ni uko bahatuye muri 2012, urumva bahatuye mu by'ukuri bategereye ubuyobozi ngo banababaze bamenye n'uko n'icyo igishushanyo mbonera cyateganyiriza. Muri iki gihe rero dufite igishushanyo mbonera gishya cy'akarere ka Nyagatare, inama rwose duhora tugira abaturage ndetse ntitunabikora gusa ari uko duhuye n'umuturage umwe, ahubwo tunabikora mu nteko z'abaturage rero mu rwego rwo kwirinda ko azakomeza gukorwa amakosa nk'ayo ngayo bajye batwegera tubasobanurire kugira ngo igikorwa bakwiye gukorera ku butaka runaka kibe kijyanye n'igishushanyo mbonera. Nicyo ubuyobozi tubereyeho, igihe abaturage bahuye n'ikibazo baratwegera tukabafasha. Rero inama twabagira ni uko bakwandikira ubuyobozi babagaragariza uko ikibazo giteye, noneho ikibazo cyabo tukazagisuzuma tukabafasha kubona igisubizo. Ikibazo cy'ubutaka abaturage bafite ngo kibakoma mu nkokora ntibakore ibikorwa by'iterambere kubera kugira impungenge ko bashobora kuhimurwa. Gusa usibye iki kibazo cy'ubutaka banasaba ko bahabwa ishuri,
ivuriro ndetse n'ibindi bikorwa remezo nk'umuriro. Steven Ruti mu karere ka Nyagatare. Koze cyane Steven Ruti. Naho bamwe mu bagize umuryango Nyarwanda bavuga ko amakimbirane ari yakunze kuba intandaro yo gusenyuka kwawo. Nyamara impuguke mu myitwarire n'imitekerereze ya muntu zo zikavuga ko kwegera umuryango no gusesengura ibibazo byawo ari zimwe mu ngamba zatuma umuryango utekana. John Bicamumpaka. Hari bamwe mu bana batifuje ko amasura yabo hajya habona bagaragaza ko amakimbirane mu miryango ari bimwe mu bijya bibahungabanya ndetse bikagira ingaruka mu myigire yabo, bagasaba ko mu miryango haba impinduka. Ikibazo cya mbere duhura nacyo mu muryango ni ababyeyi bacu batajya bumvikana hagati yabo. Mu by'ukuri hari igihe baba baraye barwanye, noneho mu kurara barwanye kwabo we wajya ku ishuri bitewe n'ukuntu wabibonye n'injoro, ntutekereze ku masomo ahubwo ugatekereza kuri kubyaraye bibaye mu rugo, bityo bigatuma imyigire yacu itagenda neza. Ataho ngaho umwana aratsindwa, kuko mbere y'uko ujya kugisha inama uba wabanje kubitekerezaho. Wagira inshuti nziza cyangwa se kubera ko hano ku ishuri haba hari abarezi babishinzwe, wamwegera akakubwira uburyo bikemuka. Nimba hari ibintu batumvikanaho, ni ukubasaba ko bajya babiganira abana nyine baduheje, kuko hari ingaruka bitugiraho. Ibigaragara ko byatugiraho ingaruka ngo twige neza, harimo ko twaburara, hakaba harimo no gukoreshwa imirimo ivunanye. Ku bakuze nabo bemeza ko umuryango Nyarwanda urimo ibibazo bigomba gushakirwa umuti. Abana bahura n'ibikomere, abantu bakuru bahura n'ibikomere, cyane cyane abana aho bagirira ibikomere biterwa n'umuryango. Umuryango bavutsemo uko babisanze, uko bimeze. Ugasanga ibikomere aya mashusho afite inyigisho zikomeye cyane. Twagize ubwoba twabonye mu mitima y'abantu cyangwa mu bantu ibintu bibakomere byinshi cyane. Hari urushako, hari imiryango ibanye nabi cyane. Nimba udafite Kristo, gira n'umuntu umuganiriza. Woye guheranwa n'umutima wo kwigunga, wo guceceka ngo batamenye ibyanjye. Umuryango w'Isenga n'Imanzi mu mushinga wawo Nkwihoreze ukorera mu karere ka Kayonza wamuritse uburyo bwo kubaka umuryango utekanye binyuze mu muco, ubuhanzi, ubugeni ndetse n'ibiganiro. Umuyobozi w'uyu muryango Dr. Wihoreye Chaste avuga ko hari ibibazo bicyugarije umuryango bikwiye kwitabwaho. Imibare y'ingo zisenyuka ni imibare yiyongera cyane, uhereye ku bana batwara inda zitateganyijwe mu miryango, abana bakoresha ibiyobyabwenge ni imibare igenda iba hejuru. Iyo urebye ibijyanye n'amakimbirane ari mu miryango, ni imibare igenda iba hejuru. Byerekana rero ko umuryango mu Rwanda ari umuryango udatekanye. Icyo gihe rero niho twahereye tuvuga tuti birashoboka ko twajya kureba ku isoko y'ibi bibazo kugira ngo tubashe kubikemura. Umukozi w'ibitaro bya Gahini bikorera mu karere ka Kayonza ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe Gasore Olivier ahamya ko ibibazo bireba umuryango bigenda byiyongera, bikaba bisaba kudaterera iyo. Mu kwezi dushobora kwakira ibibazo bituruka ku miryango kandi bikafekta abana nka 17. Mbona ari uguhozaho cyangwa se ubukangurambaga, kwegera inteko z'abaturage, kwegera imiryango, kumenya abantu bagasesengura mu mashuri y'abana, ukamenya umwana waba afite kwigunga. Umushinga Nkwihoreze ukorera mu turere twa Kayonza, Rwamagana, Huye no mu mujyi wa Kigali. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda i Kayonza. Mwakoze cyane kubana natwe muri aya makuru kuri Televiziyo Rwanda. Nge nari witonze Providence Shadia. Mugire ibihe byiza, munogerwa na gahunda zose Televiziyo Rwanda yabateguriye.